ngo Allah subhanahu wa ta'ala ni uzi ibyiza bikwiye ku bagaragu be. Fala tasta'jil, ntuzihute cyane, ntuzashyireho kutihangana ngo utegereze igisubizo Allah subhanahu wa ta'ala yakugeneye, ndetse n'uburyo bwiza Allah yaguhitiyemo igisubizo gikwiye kurenza no kurusha icyo wifuzaga. Iyo iduwa ibayeho yujuje ibyangombwa byayo, ibiyigomba, itunganye, yakozwe bikwiye, fallahu imma an yu'ti as-sa'ila halan, Allah ahitamo an yu'ti as-sa'ila, guha uwamusabye halan, akamuha ako kanya, au yuakhirahu, cyangwa Allah ahitamo kutamuha ako kanya agatinza kumuha, liyukathira almuslimu min albukai watadarru'i, ashaka ko umusilamu usaba arushaho kumutakira, kumuririra, kumwegera, kumuganyira, au yu'tiyahu shay'an akhar anfa'u lahu min su'alihi, cyangwa se Allah subhanahu wa ta'ala akamuhitiramo kumuha shay'an akhar, ikindi kitari cya kindi yasabye, anfa'u lahu, kimufitiye akamaro, min su'alihi, kurenza icyo yasabye, au yadfa'a bihi anhu bala, cyangwa Allah subhanahu wa ta'ala akamuhitiramo kumukuriraho no kumurinda bala, ikibi cyagombaga kumubaho no kumuganaho, au yuakhirahu ila yawmil qiyamati, cyangwa Allah subhanahu wa ta'ala akamuhitiramo gutinza kumuha icyo yasabye, akimuhishiye kuzakimuha ku munsi w'imperuka, aho azaba akeneye icyo yasabye kurusha igihe yagisabiye. fallahu a'lamu bima yasluhu li'ibadihi, ngo Allah subhanahu wa ta'ala ni uzi ibyiza bikwiye ku bagaragu be. fala tasta'jil, ntuzihute cyane, ntuzashyireho kutihangana ngo utegereze igisubizo Allah subhanahu wa ta'ala yakugeneye, ndetse n'uburyo bwiza Allah yaguhitiyemo igisubizo gikwiye kurenza no kurusha icyo wifuzaga. Allah muri surati at-Talaq ati inna Allah balighu amrihi, Allah subhanahu wa ta'ala nta kimunanira, byose ashaka bigeraho. bivuze ngo ntacyo we wasaba Allah subhanahu wa ta'ala kutakiguha kwe ngabananiwe, kutakiguha kwe abadashoboye. Allah byose arabishoboye, ahubwo kubw'ubuhanga bwe, kubw'urukundo agufitiye, mu byo ashoboye byose aguhitiramo ibigukwiye, aguhitiramo ibyiza biruta ibyo wowe wihitiyemo. qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra, ngo kandi Allah yagennye, yashyize kuri buri cyose igeno. bivuze ngo Allah subhanahu wa ta'ala niwe utanga, niwe urema, ariko byose yabishyiriyeho igeno ryabyo, ingano ndetse n'igihe n'uburyo bibaho.